Ndabigaburira iki? Noneho birangira mu kanya kimwe kiraje ibiryo ngo ibiryo, mana yanjye, kubyara nabyo nabyoroshye ukabirera uri ubu aha kanjye kwahira biriya biboga bantu bibuye bibone ko neza. Kubyara nabyo nabyoroshye. Ndabizi ko bitarabirya biretse ko ama nta turabirya, ndabizi birirata nabyo, simbizi. Urabona ko kari gusoma mu mama arateye bya nabyoroshye, mana yanjye. Baba bari kubona ko umwotsi uri gucumba batuze ku mana. Isi ntayoroshye, kuba muri iyi si biragoye. Nose kiriya cyana kigaburira kirahira kurusha se anje akadesha ruzindana mwana wanjye abona icyo kwambara. Ariko mama, papa bahe? Se urakoze kugera aho mbaza siporo uramukeneye? Ye mwana wanjye, papa we yaradutaye, yaragiye. Yaragiye se? Ubwo ngubwo njyewe najya gushaka n'atazi papa? Humura, uracyari muto, ibere se ryaje maye. Ushaka kureba so? Ushaka abagabo b'iki gihe gusa njye ndishimye. Basi se nta n'izina uzi? Kiragiyemo izina rye naba ndimenya ndishaka iki? Ryaragurutse, ryaragiye. Nshaka kumenya papa. Utanshinganiza se mukobwa, aka kanya utangiye gushaka ngo Ya papa. Ariko usohotse muri iriya nzu uriye ikinini kintuza, uri ibinini bwoko ki? Wese ko wamumenye, nanjye nshaka kumenya. Namenye se yamariye iki? Ubu tuba turi kumwe. Yakubyariye iki se? Yakumariye iki? Mwateranye inda utabizi? Nta nayo kumwemera uwasubiza iminsi inyuma nta na rwose. Mwana wanjye, humura, azaza singo. Azaza se ryari? Twaravuganye, yaranambwira ngo aragukumbuye, ngo azaza. Ngaza ayo ni amabesho yawe. Se ryajya? Ndijyajya se? Ndijyajya kugira ngo nkurye? Kugira ngo ujye birambabaje kuba natabonye papa. Ushaka se? Uri kumva ushaka se? Nanjye sinishimye, muri azaza kukureba nta cyayi ryari? Nose turenda gupfa, uragiye se? Numvise ngo ushaka umugabo nawe ubu ushaka umugabo, eh? Abasore b'iki gihe ntabwo bazi, mwana wanjye, ni ukukuganiriza ahubwo ndi kubona ibyawe ari birebire. Uwo mutwe wawe utekerejeho papa ntacyo muzana, ndizi ndagutana muri urugo n'izindi. Ujye hehe se? Twiriwe. Wari ugiye se, baby? Na bene wacu na murumuna wanjye, urajya hehe? Bagiye he? Urajya kuba hari mu muhanda. Nemeye mbabe nsakuza uriye papa. Nari ngiye ku kazi. Wari ugiye mu kazi? Ugisha ukuri? Nari ngiye mu kazi. Nose ko nari nkusoje? Amasaha ko yagiye ra, ubu ndaboneka. Umunota umwe wonyine. Umunota tuganira. Wowe mwerekana ubwo mbere wowe uri urimo urabona njye nari nkusoje kuko nari nkukeneye, ubu ngubu uzanye ibintu byo kunywa ngo wari ugeze nyine wumvaga tuganira, ubona bizagenda gute ko buri gihe nza kugusura ukamwe nta mwanya? Ushaka tuzaduhurira kuko ubu ngubu nanone none n'iminota ahubwo ubu ngubu N'ukuntu nari nkukeneye. Nyine ndabyumva wari unkeneye, ariko nanjye singiye, nanjye mba nkukumbuye, ariko akazi ni akazi. Umva rero, reka nkubwire, uri kumva? Ndakumva. Ibintu njyewe ntabwo nabasha kubaho gutyo ugenda ukibuzabuza. Reba ukuntu ubu ngubu, ureba ukuntu nsigaye naranitse amagufwa kubera kukubura. Iminsi igira mibi nyine, nawe urabizi, kubaho ni amafaranga. Kubona amafaranga si ubu bakubwiye ko ngiye ndi umutindi ku buryo ntazagutunga nta mafaranga nabona njyewe ku buryo? Ubu se njyewe mpagasiriza ubusa ku buryo None gushatse umwe ngo ndeke akazi se? Akazi wanakareka yo kukajya uboneka nanjye none urumva. Ubwo nkabwa mama ko ngahise kubera iki? None njye nawe ninde uzatunga undi? Nyine ndabyumva uzanunga. Ako bivuze ko utava mu kazi nta n'ikibazo kibaye. Mama wawe se ubundi mama wawe azahora kuyobora kugeza n'uyu munsi. Umubyeyi ni umubyeyi. Ujye umenya ko akabura ntikaboneke ni nyina w'umwana. Ako se jya ureka none nawe urugero nabasha kubaho gutya. Sheri wigenda gutya. Wirakara. None jya tubigende dute. Kwivumbura nk'umwana nyine. Ni ahubwo no kubishakira umuti wawe. Ndabona waranze gushaka. Urikumva? Mbona ushaka kundutisha abandi, sibyo? Ahubwo njye mitemo nkureke. Oya windeka. Ubwo ibyo byose twabireka, twagenda tukibona nimba ari by'ukuri. Ushaka ko tujya kubana se? Twagenda. Twagenda. Turagenda nona? Garuka mubwire ariko anje. Turamukobwa ndi umwoshyara. Nta nkomyi. Kubashaka se rwose. Amukobwa abona aho nzamukura hehe. Ntabwo bagabiye umutwe, ntabwo nshaka no kuyumva. Natetse mwibuka n'isura ye none atumye mugarura mu mutwe wanjye. Ufite voye twigeneye kandi njyewe utandushye, utanangora, utanamvuna. Umenye ngo uyu munsi ubu gahunda naje n'ubundi namaramaje turagira. Oya ntabwo turajya akanya. Ubwo rero hacyari igihe ariko reka dutandukane. Hacyari igihe. Ese ubu abandi bakundyanye bakakubyaza umwana ubu njye naba nunguka yi. Icya mbere si ukumbyaza umwana. Icya mbere njyewe tugire. Ubu ngubu ntabwo nshobora kubaho nawe. Iyi niyo gahunda kandi byanga bikunda tugomba kugira. No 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 no. Umva gahunda ihari. Ubu gahunda ihari. No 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 no. Ujye ko cyane. Ndashaka ko tubana. None se ntabwo ushaka ko tubana? Uretse tubitekereze. Ubitekerezeho gute vayo? Oya. Ase vayo vayo. Oya ariko oya. Vayo hano. No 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 no. Nta muntu tubonye turwanara. Uyu munsi dore gukwega umubiri. Yewe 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 sha. Nakwega umubiri. Ase wakoze neza. Ase nanga ko mwigira injiji. Ubwoba bw'iki se ibyo ni ibiki? Papa uramuzi. Papa uramuzi. Papa wawe? Ndamuzi nyine. Si bamufunze se? Njye rero ndabona njyewe ibintu byawe bitangiye kundambira. Nyura aho witahira. Si yasize kwiba. Siko ndamuzi. Ego mama, mama akaba mbesha ngo ntawazi. Nese ninde wamuteye? Nese wamuteye? Nyoko ni indaya. Ubundi iyo umugore kamubwira ikindi kintu urumva? Iyo umugore akubwiye ngo ntago urabona ni igisimba ni inyamaswa ureba neza ukabona ni shatani. Azi papa wawe aba afite ibigo byinshi yasambanaga nabyo. Akererwa isuku wakubyaye urumva? Wowe ubundi bazafate igitero urumva? Babipima amaraso yayo. Bapime n'ayawe n'ay'inyoko barebe nimba bizahura urumva? Kuko n'ubundi mama wawe n'igitero cyo yacyemera. Genda muzi ukuntu ateye nyoko n'igitero yacyemera. Ubundi waza ujya umubwira akakwereka so. Wajya umubwira akakwereka so. Uzaba ikigoryi ahubwo. Ujya ubwira nyoko akakwereka so. Ubwo ushatse kunyita ko nanjye ndi igitero. Ubwo nyine baramutse basanze igitero muje amaraso urumva? Cyaba ari siko ubwo nawe waba uri urutera muntu. Urumva? Nese umuntu udashaka kukwereka siko ubwo ushatse kuvuga kuri iki? Uri igiki? Ubwo uri ikinyenda? Wavutse ku giti? Wavutse ku giti? Nyoko natakwereka siko uzaba uri ikigoryi. Do. Mama nawe ndaje mwereke. Umukore. Unari kora. We akwereka siko natakwereka siko. Arakwishe nawe. Ndamushinga wa papa munye. Ahubwo kamubaza. Iwanyu ubona bimeze bite? Mu rugo se kari nk'ibihwini hari n'igihe tuburara mama ari kuvuga ngo agiye guhaha. Ati yanyu harimo akantu. Nibwo mumutse.